higura nawe muraho mukanya gatoya ntimuje kure muraza gukurikira ikiganiro higura kuri iyi channel ya YouTube mukore subscribe kitaza kubacika ikiganiro higura muzajya mugikurikira kuwa mbere no kuwa gatatu isamoya z'umugoroba ndetse no kuwa gatanu saa 12 ntimugacika. Suje je twakunze ikiganiro higura ikiganiro cyanyu mukunda muri menshi y'umunsi ni kwa gatanu aho tuza duhemba cyangwa se dutanga ibihembo kubabashije gutsinda neza kuwa mbere no kwa gatatu kibazo tuba twarabajije uyu munsi rero tuhera ku kibazo twabajije kuwa mbere wasubije neza kuko twari twabajije ngo batubwire ese indirimbo za Nsengiyumva François ebyiri views zimaze kugira cyangwa se inshuro zimaze kurebwa ndetse n'amatariki zageze zisohokeraho hari abantu benshi basubije ariko nanone uwatanze abandi muzi yuko ari we duhemba kandi akaba yasubije neza uyu nguyu wasubije neza yitwa Niyonsenga Bashiru akaba yagize ati indirimbo ya mbere ya Nsengiyumva yitwa Maria Jeanne yasohotse ku itariki 15 Ukuboza 2018 imaze kurebwa n'abantu miliyoni 1,847,294 icyo gihe akimara kuyireba nibwo yari imaze kugira kurebwa izi nshuro naho indirimbo ye ya kabiri yitwa Icange Mukobwa yasohotse ku itariki 3 Gicurasi 2019 ikaba imaze kurebwa n'abantu bagera kuri 1,362,827 ugurumva ubu byariyongereye ati bishobora no kwiyongera ni byiza turabashyigikiye murakoze kubiganiro muduha bya buri munsi uyu nguyu ni wahize abandi ku wa mbere dukomereze rero kuwahize abandi ku wa gatatu twari twabajije ikibazo kigira giti mutubwire umwami Ruganzu hari ahantu yagiye anyura henshi hatandukanye akahasiga ibimenyetso twabajije kugira ngo mutubwire aho hantu ni hehe ndetse n'imenyetso yahasize ni ibihe hari uwahize abandi rero wanasubije neza neza cyane yitwa niyo nagira Jean Pierre ati nkaba ndi umukunzi w'ikiganiro Higura ntuye mu karere ka Rulindo umurenge wa Shyorongi mu gusubiza yagize ati umwami Ruganzu wa kabiri Ndori yategetse ahasaga mu 1510 kugera mu 1543 na ahantu henshi umwami Ruganzu wa kabiri Ndori yagiye aca akahasiga ibimenyetso muri ho twavuga akarere ka Gatsibo Kiziguro rubona mu mudugudu wa Tubindi ku Tubindi twarubona ahangaha yahageze abundutse ikaragwe kabahinda hari ntango cyangwa se utubindi 12 aho Ruganzu yashinze icumu rye harafukuka hacika imyobo ikoze nk'utubindi inganzo ye ibisumizi zibona amazi ziranywa ingo ni ingabo ze hari ahitwa hari n'ahitwa kandi mu kigabiro hari inkono ye ikirenge cye aho imbwa ze zashinze amajanja aho yarambitse umuheto imyambi inkota ndetse n'intebe ye yicaragaho muri Gatsibo Ngarama hari urutare rugari ruriho ibirenge bya Ruganzu naho muri Gakenye umwami Ruganzu Ndori yahagaritse ibuye rya bagenge byararaga ribunga rizerera risenya amazu rihitana icyo rihitana icyo gihurihuye naryo yarikurikiye nijoro arikubita ubuhiri aritegeka kugumaho aho riri riri ku kilometero 62 uvuye i Kigali na kilometero 31 uvuye i Musanze iburyo bw'agahanda kagana ku bitaro bya Nemba aho n'ahandi muri Gakenye ho muhondo base ikirenge cya Ruganzu wa kabiri Ndori ku rutare cyavanweho ubwo cyavanweho akora umuhanda aho naho hari ikimenyetso umwami Ruganzu yahasize naho muri Gakenye Nemba Gahinga hari Kanyansyo iriba ry'amazi ryabyawe n'umwami Ruganzu muri Gakenye muhondo bwenda hari urutare rw'isuka rwahigitswe na Ruganzu mu karere ka Rulindo Ruganzu naho yasize ikirenge cye ku mpinga y'umusozi wa Ruganda cyari ahantu h'ubuvumo Rulindo Shyorongi hari janja ry'imbwa za Ruganzu ndetse n'ikino cy'inka ye naho Rulindo Timba Misesero hari igiti cy'Imana cya Ruganzu wa kabiri Ndori aho yaruhukiye iyo bagikomerekeje amatembabuzi yacyo asa n'amaraso Rulindo Kinihira mu marembo
hari ibuye ririho intebe y'umwami Ruganzu aho nahana komeza rondora hose naho muri rurindo mbogo ngira amazi hari akavure ka ngira amazi ni mu rutare niho umwami Ruganzu yarashe umwambi hagatoboka amazi make ingabo ze zikanywa mu karere ka Gasabo ku musozi wa Jari ahitwa ku nzoga za Rubingo harangwa n'amano n'amacumu bya Ruganzu ndetse n'amajanja y'imbwa ze ageza aha yigize umuhinzi abasha kwihorera kuri Rubingo wishe ababyeyi be mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Nyabitekeri akagari ka Ntango hari amacukiro y'amase y'inka ze ahari hateretse intango banyweragamo igiti cy'umuvumu ikibuguzo ndetse n'amasoro yacyo babuguzaga bavuye ku rugamba kikaba kigaragara mu mpeshyi kuko cyarengewe n'amazi Nyamasheke cyato bisumo hari amacukiro y'inka za Ruganzu niho zabyariraga zikahata amase mu karere ka Bugesera hari igisigo intebe ya Ruganzu wa kabiri Ndori kwirebero mu karere ka Gisagara Gikonko Mbogo hari icyazo rya Ruganzu yacyazagaho intwaro ze yitegura gutera ubuhinza kwa Nyaruzi rwa Haramanga mu mukindo wa Makwaza mu karere ka Ruhango haba kabagari rwoga hari urutare rushushanyijeho igisoro n'amajanja y'imbwa z'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori ndetse n'ibikoresho by'intambara Ruhango ntongo y'Kayenzi hari urutare rushushanyijeho ibimenyetso byerekana aho umwami Ruganzu yahoze hari ikirenge cya Ruhango Bweramana ahitwa kuri nk'ubu hari intango n'urutare byitirirwa umwami Ruganzu wa kabiri Ndori mu karere ka Nyaruguru Ngera Nyamira hari ikibuye cya Shari aho Ruganzu wa kabiri Ndori yarwanaga yagura igihugu akiganisha i Burundi babona batazamushobora bamuterereza uruziramirengo rumubuze gukomeza Ruganzu yafashe ibuye rinini aritera mu kanwa karwo ruhita ruhinduka ibuye ikibuye cya Shari mu karere ka Rutsiro Masasa Murambi hari akabira kano ka Kiki aho Ruganzu yiciye umushinga katabirora ka Kamirongoso Rutsiro Nyabirasi Busuku hitwa ku kibuguzo Busuku ni urutare rugaragaza ibimenyetso by'uko hakinirwaga igisoro kikaba ari icya Ruganzu Rutsiro Ruhango Rundoyi hari igisoro cy'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori Rutsiro Mukura Kageyo hari ikirenge cya Ruganzu Rutsiro Ruhango Gishari hari igisoro ku rutare cya Ruganzu wa kabiri Ndori Rutsiro Rusebeya Mberi hari ikibuguzo cya Ruganzu wa kabiri Ndori kiri ku rutare mu karere ka Ngoma Sarama Kigomo hari ikirenge cy'umwami Ruganzu n'indiba y'agacuma ke Ngoma Jarama Kibimba hari amajanja y'imbwa za Ruganzu ku rutare hagaragara utwobo tumeze nk'amajanja y'imbwa niho umwami yaruhukiraga n'ingabo bavuye guhiga mu mashyamba no mu misozi Ngoma Sake Rukoma hari ibisoro bya Ruganzu wa kabiri Ndori niho yabugurizaga we n'ingabo ze bavuye kurwana n'umwami wayoboraga Giteranyi na Muyinga mu Burundi Ngoma Sake Gafunzo hari urutare rwa Ruganzu mu karere ka Huye ho Huye Sovu hari ibisoro bya Ruganzu wa kabiri Ndori mu karere ka Musanze Gacaca Gasakuza hari urutare ruriho amajanja y'imbwa n'igisoro cy'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori mu karere ka Nyamagabe Kibunge hari uruvumo rw'umwami Ruganzu naho mu karere ka Rwamagana Muyumbu ahitwa ku giti cy'umuguruka yarahatangiye ahita rigita hamera umuguruka mboneyo gushimira bikomeye cyane niyo nagira Jean Pierre washubije iki kibazo ni ikibazo kirekire ni igisubizo kirekire yatanze ndamushimiye mbikuye ku mutima cyane ko amaze no gusubiza ibibazo byacu byinshi cyane bitandukanye
twagiye tubaza kandi akabisubiza ku buryo butomoye n'abandi bashubije bagiye bahembwa basubije neza ariko by'umwihariko urabona ko yasubije ibintu birebire cyane mbona ko dusomye umwanya munini cyane tumushimire ariko dushimire n'abandi bose babashije gusubiza reka duhite tunabahemba murabibona n'ubundi tubahemba ku mugaragaro ucishikariza n'abandi ariko gukomeza gusubiza ibibazo byacu reka mbashimire rero ndabakunda cyane mukomeze kugira ibihe byiza ariko murabona ko buri wese yaba mwarimu uzi ikintu cyose cy'ubuvanganzo yakwigisha umunyarwanda yakwigisha umunyamahanga yabikora kugira ngo dukomeze kwagura u Rwanda rwacu ndabashimiye murakagira Imana.